So, hallo, wir begrüßen Sie hier zu dem YouTube-Channel Physiozentrumruanda. Wir als Partner für dieses Projekt, das Bayerische Rote Kreuz im Kreisverband Bayreuth, freuen uns, an diesem Projekt mitwirken zu dürfen, und wir wollen einfach durch diese Aktion versuchen, die Menschen weltweit für die Erste Hilfe zu sensibilisieren. Er hat uns begrüßt, ich begrüße euch auch, und dann werde ich mal das Ganze nochmal in meine Muttersprache übersetzen. Aduha ikaze hano Bayreuth ni Croix Rouge ya Bayreuth ikaba yaratangiye iyi projet yo gutabara ubuzima, yo guhamagara iyi nimero 112, none ikaba yemeye kudufasha kuri iyi projet dufite yo kuza gukorera mu Rwanda. Barifuza gukora mu bihugu bitandukanye, none uyu munsi baje kudufasha kugira ngo dusobanurire abavandimwe b'Abanyarwanda uko igikorwa cyo gutabara gikorwa. Ndacyari kuri Croix Rouge ifite iyi nshingano yo gukoresha nimero 112 uhamagara umuntu wagize ibibazo. Hari benshi mu buzima bwa buri munsi, iyo hagize nk'umuntu ugira impanuka, ikintu cya mbere bakora ni ikintu gufata telefone, bagatangira gufata amafoto, ugasanga amafoto yuzuye kuri za WhatsApp n'ibindi bintu byinshi cyane ahantu umuntu ashaka kuriza amafoto, ugasanga kugira ngo batabare umuntu ahubwo basize umuntu mu bibazo yararimo. Ni muri urwo rwego rero nifuza kujya mbereke icyangombwa twakora kugira ngo dufashe umuntu wagize ikibazo. Ikintu nifuza kubaganizaho kuri uyu munsi wa none ni indwara isigaye ikomeye, isigaye ifata abantu benshi mu Rwanda, ni indwara yo mu bwonko, iyo bita stroke. Iyo ndwara imaze kuzeheza abantu, abenshi babimenya bitinze ku buryo usanga no kugira ngo bashobore kubaramira ubuzima bw'umuntu usanga buri igihe cyarenze. Niyo mpamvu ngiye kubabwira ijambo ryoroshye kugira ngo mumenye ibimenyetso biba byafashe umuntu wagize ikibazo cya stroke. Ni ijambo ryoroshye mu cyongereza umuntu ashobora no gukoresha, ryitwa fast. Fast ni ijambo rikubiyemo inyuguti zitari nyinshi cyane kandi buri wese yamenya. F ikaba ari ijambo bivuga face. Umuntu wagize ikibazo cya stroke, ikintu cya mbere ubona mu buranga bwe ni uko umuntu usa nkaho wahengamye, ugasanga mu maso hahengamye. Icyo gihe ugasanga ushobora guhita umenya ko ari kimwe mu bimenyetso bya stroke. Indi nyuguti ikurikiyeho akaba ari A, akaba ari arms. Arms, amaboko, ni ukuvuga uramutse uyazamuye umubwiye ngo nazamura amaboko, hari akaboko katazamuka. Icyo gihe akaba ari bimwe nanone mu bimenyetso bishobora gutuma umuntu avuga uyu muntu afite ikibazo cya stroke. Noneho hakaza S. S ni speech. Kuvuga iyo ugize nk'ikintu umubaza, usanga aho kugira ngo agusubize avuga asa nkaho amagambo adasohoka neza mu kanwa, kandi akavuga ubona asa nkaho avuga ibintu bivangavanze. Usanga imvugo ye cyangwa uburyo avuga yahindutse. T akaba ari time. Icyo gihe rero cyangwa ngomba gukora ni ikintu gukoresha ibishoboka byose kugira ngo uwo muntu umugeze kwa muganga. Ntabwo bivuga ngo uhite umufata umujyane kwa muganga, ni uguhita uhamagara nimero yabigenewe. Mu Rwanda ni 912, ugahamagara ambulance ikaza akaba ari imujyana kwa muganga. Ikindi kintu ugomba gukora ni ugufungura amadirishya, ni ugufata imyenda imwegeye ugasa nkaho uyifungura, kandi ugasa nkaho umuha umwanya wo kugira ngo ashe guhumeka. Ikindi kintu ukora kibanze ni ukumuhumuriza, ugasa nkaho umushyira ahantu ataba afite panique, afite ubwoba, ugasa nkaho umuhumuriza kugira ngo igihe abaje kumutabara ari Croix Rouge ishobore kuba yasanga umuntu atuje nta kibazo afite. Mu ndwara zikunze gufata abantu hakabamo n'indwara y'umutima, heart attack. Ni ukuvuga ni indwara ifata ku buryo umuntu wenyine uyifite ntabwo ashaka kugusobanurira. Ikintu cya mbere akubwira ni uko afite ububabare bumanuka mu kaboko, araribwa mu gatuza, araribwa cyangwa inyuma mu kuboko kw'ibumoso, ugasanga ntabwo ahumeka neza. Icyo gihe ikintu cya mbere ukora ni iki? Ni ugufata ukamuhumuriza, ugasa nkaho umubwira ntugire ikibazo,
nkuri ruhande, ugasa nkaho ugabanya kugira ngo atagira ubwoba. Kugira ya panike bituma umuntu arushaho kugira ibibazo nanone cy'umutima gikomeye cyane. Ikindi kintu ukora ni iki, nuko ugomba gushaka nanone ukuntu yahumeka. Ishati ukayifungura, ceinture ukayifungura, niba yambaye ni jacket ukayusa nkaho ifungura kugira ngo ashobore kubona akayaga. Ikindi kintu ukora ni ikintu cyangombwa cyane, no guhamagara nimero 912 kugira ngo abashinzwe kuza gutwara umurwayi baze bahagere. Guma ku murwayi, ufungure n'amadirishya niba ari ahantu hari amadirishya afunze, kugira ngo icyangombwa agomba kubona ni umwuka kugira ngo ashobore guhumeka. Umuhumurize, noneho abaza kumutabara nibagera aho ngaho ubasobanurire ibyo wakoze byose. Icyo gihe uzaba ufashije abaza kuramira umurwayi kugira ngo bashobore kuba bamuramira ubuzima bwe. So wichtig ist es, wenn wir eine Person auffinden, die durch laute Ansprache nicht mit uns spricht, indem ich hergehe, hallo, hörst du mich, mal an den Schultern rütteln oder schütteln. Jetzt, wenn ich merke, die Person spricht nicht mit mir, dann muss ich sofort die Atmung kontrollieren, indem ich hergehe, eine Hand an die Stirn, eine Hand ans Kinn, den Kopf leicht nackenwärts beugen. Mit meinem Ohr gehe ich über Mund und Nase, ich höre, ob die Person atmet, mit meiner Wange fühle ich, ob die Person atmet und ich schaue gleichzeitig, ob sich der Brustkorb hebt oder senkt. Diese Maßnahme sollte man maximal 10 Sekunden durchführen und in dem Fall habe ich jetzt festgestellt, es ist keine Atmung vorhanden und dann ist es ganz, ganz wichtig, sofort den Notruf abzusetzen und danach mit der Wiederbelebung zu beginnen. Tugeze ahantu hari umuntu wagize impanuka, ikintu cya mbere tugomba gukora ni ukubanza ukamuvugisha, ukabanza ukamucugusa kugira ngo urebe ko ashobora kugusubiza. Iyo atavuga, ikintu kindi ugomba gukora ni ukubanza ugakontorora niba uwo muntu arimo guhumeka. Ufata ku gahanga, akandi kaboko kakajya ahangaha ku kananwa, ugasa nkaho umutwe usubiza inyuma. Noneho nkumva ko ahumeka kandi nanga iruhande, akaba nkumva hari umwuka usohoka, amaso yanjye areba ku gatuza. Nkasa nk'ufungura umunwa we, nkashyira ugutwi hano ku munwa we, ndeba nanone hano mu gatuza kugira ndebe ko agatuza ke kagenda kajya imbere ahumeka. Ikindi kintu cyangombwa ni uguhamagara ababishinzwe, ya nimero twababwiye 912 kugira ngo utangire izindi activity zose wakora zo kuramira uyu murwayi. Halo, halo. Ikintu cya mbere dukora iyo tugeze ahantu hari umuntu w'umurwayi cyangwa umuntu ufite ikibazo wakoze impanuka, ikintu cya mbere twakora ni ukubanza kumucugusa, ugasa nkaho umubaza kugira ngo urebe ko ashaka gusubiza. Ahangaha ikintu cya mbere amaze gukora ni ukureba ko umuntu arimo guhumeka. Yasanga umuntu adahumeka, agahita afata telefone agahamagara abashinzwe kuza kumutabara. Cyangombwa ni ugufungura imyenda yambaye, ugasa nkaho umukora mu gatuza hafi y'umutima kugira ngo ahangaha mu hafi y'umutima kugira ngo wumve ko umutima utera. Tugahita dutangira noneho ibikorwa byo kumutabara. Cyangombwa ngaha ni uko iyi maboko akomeza kuba arambuye, ntuhina amaboko, ugasa nkaho ugira inshuro 30, ukongera ugakontorora niba umuntu ahumeka. Kubona aho ushyira ikiganza nuko uhera mu kwaha ke kw'ibumoso ahantu hangana n'ikiganza cyawe, aho ngaho ukaba uri hafi y'umutima.